Muraho neza kandi murakomeye mwe mukomeje gukurikira YouTube channel yanjye. Iyi nzu mbazaniye ni inzu igurishwa ku Mumena i Nyamirambo kuri stade. Stade ya Mumena iri hano winjiriye Cosmos ku muhanda w'amabuye uzamuka ni mu kuboko kw'iburyo munsi ya Saint André. Iyo nzira niyigera ku Mumena, ahangaha ni hafi no mu mujyi. Dore ko kugera mu mujyi ari amafaranga 600 kuri moto cyangwa 500. Icyapa cya bisi kiri Cosmos, niho abantu bategera bisi. Ahangaha ni umanukira hafi na stade neza ya Mumena, mwizo karitsiye niho hari iyi nzu. Urabona ko ifite na parikingi imodoka irinjira. Ni ibyumba bitatu, ikagira negise ibyumba bibiri na salo. Negise ifite dushe na toilette, ikagira chambrette. Iya negise ibyumba bitatu, ikagira n'igikoni cyayo. N'iyi nzu nini ikagira igikoni, hari ikigega cy'amazi, murabibona aha ni mu gikari. Izi nzu zose nini nk'uko nabibabwiye, buri nzu igiye igira igikoni cyayo. Bivuze ngo ntago batekera hanze, ariko ni ntago ari ibikoni biri moderne. Iyi nzu rero turi kuyigurisha ikaba iri mu kibanza gifite ubuso 318. Kubazi i Nyamirambo barabizi ko ni ahantu hari kiliyante, wahagurisha ushaka kuhakodesha ni ahantu haboneka abakiriya. Dore ko izi nzu zose n'ubundi nyirazo ntago zibamo, zirimo abapangayi kandi zose zirimo abapangayi nta n'imwishome. Kuri 40 million ziri negotiable urayegukana ibi yawe.